muraho neza nongende bashuje nanone mureka twongere turebere hamwe iri somo kuko ubushize ntabwo twarirangije neza harabambiye ko ibikorwa ntabwo byagiye bijyana n'amajwi mugiye nateguraga iri somo haraho byageze isomo ibikorwa binyurana n'amajwi so ariko iyo twabonyeho ikijyanye na nama function kwarimo two twiga harimo sum average na SumIf muri comment rero mwagiye mugaragaza ko sum yumvikanye average ariko tugeze kuri SumIf amajwi na practice cyangwa se nibikorwa nagendaga nkora bigenda bihita binyura binyurana so ndagira ngo rero noho tuduse nk'abaritangirira hano turebe noneho SumIf mbese tubonye ko sum tuyishaka mu buryo butatu average tukayishaka mu buryo butatu ngira ngo hari byari byumvikanye nkuko mwagiye mubigaragaza ahubwo mu nkundire duhite twirebera iyi SumIf yego SumIf okay reka tugende tuyi tegure hirya hagato hirya ha okay ahangaha hari wakwibaza ngo SumIf iravuga iki SumIf ni formule ukoresha mu gihe ushaka gutunganya data zawe reka tuvuge niba uri umucuruzi ukunda kwikopesha ibintu ahantu hatandukanye ku itariki eshesha 12 z'ukwa gatandatu wafashe ibitabo yego bigura cyangwa subirangura ku bihumbi 130 ku itariki 16 z'ukwa gatandatu n'ubundi uzana utumiza computer aho n'undi usanzwe urangura ariko bazi guhera ku bihumbi 400 ku itariki 14 utumiza amakaramu ku itariki 15 utumiza printers ku mafaranga angana n'ibihumbi 150 so 16 utumiza n'undi bitabo nanone ku mafaranga 390 itariki 17 utumiza computer nanone 190 none wowe rero ku mpera z'ukwezi cyangwa se kugiye mwapanze kuzaya mwishyurana urashaka kwishyura aya mafaranga so ukeneye kumenya ngo ni akahe gaciro ka computer agaciro k'ibitabo agaciro k'amakaramu kugira ngo nyine ubashe kwishyura buri kintu uza agaciro cyangwa se amafaranga mbumbe uraza kuba watanga aha rero turaza gukenera nyine formule iraza kudufasha kujya tumenya na akahe gaciro ka buri item kugira ngo nyine tubashe kuba twakwishyura nyine aho twakuye izi products okay reka tugenda ne step by step turebe ngo formule ya SumIf yaba ikora gute ngira ngo SumIf ni iyi formula turimo turebaho okay tugendane step by step tugiye guteranya agaciro k'ibitabo bivuze ngo formula ndashyiramo irateranya gusa urayitegeka ikabanza ikaba yateranya books ikaba yateranya n'ubundi books muri kwa kwezi yego nyuma ukaza gukenera guteranya computer amafaranga ya computer yonyine amafaranga ya computer hano yonyine yego nyuma yaho ukaza gukenera kuba wateranya agaciro k'amakaramu gusa yego reka rero tugendane okay reka wenda twongereho n'utundi turow turebe dufata ibintu byinshi turebe ukuntu biraza kuba
reka twongereho hano reka twongereho gatoya utundi tu throw kirango tubikore bisa neza cyane mureka hano twongereho pen sorry reka tuvuga ku itariki bukurikiye bwawe tariki 19 z'ukwezi n'undi kwa gatandatu 2021 yongeye gatumiza books okay bakaza muhera wenda se ku 333 okay ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa gatandatu yarongeye atumiza computer atumiza computer yatumije computer wenda se yazitumije ku 1940 yego so tujyene no gukoresha formula ya SumIf turebe kunikora okay reka tunayishyire hafi ahangaha hanyuma tuyigene ni rwose okay kirango hari ragaragara SumIf so urebe neza ko rero maze gukora subscribe nusanga utarakora subscribe nyine ikoreho kugira ngo nyine tugumane 5 kuri 5 amasomo ngutegurira ajya kugeraho 5 kuri 5 okay SumIf twagiye hano rero ndashyira type item type hano mashyire formula yange ya SumIf kugira ngo nyine tubashe kubitandukanya nindangiza hano ndasiba naha wenda masibe n'iyi counta ikanyisibe okay so ushatse kuvuga ngo uyu munsi ndashaka ko turareba SumIf tunarebe ya kane twita counta count telefone ya 5 ya twita counta okay okay so iyi nayo turaza kuyifashisha izi ni formule cyangwa se kwita functions turaza kuba twakwifashisha kuba twamenya uyu munsi okay aha noneho tugendane tugiye guteranya agaciro k'ibitabo byonyine duteranya agaciro ka computers only formula itibidukorera so aha rero ndaza aha ndaza nindangiza ndaselectinga items ariko twibuke ko formula yacu giye cyose ikoresha icyo twita ecosine shyiramo ecosine twibuke neza ko turi
turi kubanza kwiga cyangwa se kurebera hamwe iyi formula ya mbere. Okay, tugende formula yose started by equal sign, nurangiza uselecting izi items. Okay, items urazibona. Okay, ariko formula yawe ugomba kuyandikaho, twahise ko ari sum if. Okay, ushyiraho bracket, so go no kwanza kwandika equal sign, ugashyiraho sum if, ugahita noneho usikororinga cyangwa selectinga izi items ukageza aha. Urabona no kuva kuri w3 until w11. Yego, ugashyiraho comma, nagushyiraho comma, ugashyiraho location cyangwa se aho urajye ushyira ubwoko bwa items. Nzi twavuze ngo ni type of item, bagenda bayibona. So aha rero niho tugiye kugira nka iser, niyo turashyiraho tuyadushyiraho inyandiko cyangwa se niba ari book tuyandikamo hariya, niba ari pen tuyandikemo hano, niba ari computer tuyandikemo hano, ubundi giteranyo gite kiza directory. So ubwo rero reference cell ibaye W16, iyi ngi ya 16, W ya 16 niho tuya twandika type ya item. So nanyuze ushyiraho comma uselecting noneho agaciro ka bya bikoresho, urabibona, uhita ufunga bracket, urabibona, formula ngiye hano iragaragara. Formula yacu ngiye kimwe nuko wayisanga naha ngaha. So, formula rero, the formula is called by function. Girango urabona hano handitse ngo function, nuko ari formula nyine. Excel ibigiye gufata mu mutwe, sibyo? Nibigira umutwe ibigiye gufata mu memory yayo. Okay, so reka tugendane. So nurangiza rero gushyira iyi formula nkwaye, so equal sum if bracket kwa selectinga items, hanyuma ugashyiraho comma, ugashyiraho reference, hanyuma ugashyiraho ugaselectinga na cost, ukitukanda enter. Okay, nukanda enter harazaho 0, nta kintu kiriho. So none ahangaha twise reference, nuramuka utangiye gushyiraho items niwandikaho books ukarekura gusa, nta handi hantu kanze, ukanda anywhere like here, ukanda mu hariya agaciro gahita kizana hano. You see, agaciro k'ibitabo byose mu hano, buriya ni kuriya. Reka twongere size kugira ngo bise nk'ibigaragaraho. Okay, so aha ni ntangira kuhashyira agaciro ka computer. Computer nkarekura gusa nkakanda anywhere any cell here, agaciro gahita kijyana. You see, ngira ngo ubona ko bihita byikora. Urabona ko bihita byikora, ubona ngo computer hano hose muri ibi bintu byose dufite hano, agaciro kabyo ni miliyoni 2,240,000 n'amafaranga 350,000. Okay, ngira ngo hari birasobanutse. Aha ni mashyira agaciro ka pens, kanshyiraho pen nkande hano anywhere, urabona ko amafaranga ahita ahinduka, bivuze ngo amakaramu yose azabasha kwishyura aho yayafashe azayishyura amafaranga 1,059. So aha nituhahindura tugahandika printers, ndabona ariko ari ubwoko bumwe. So ariko nkanga twanditseho wanditseho books, kayo twongera dushyiraho books. Okay, books ukarekura ukanda anywhere hano, urabona ko amafaranga ahita ahinduka, agahita bihinduka kwita bazabyishyura 1,800. Okay, so ngira ngo hari yasobanutse.
uhakize books hano ubona ko amafaranga yatayizanamo hano ko ari 2823. So formula rero ya SumIf ariyo twabonaga hano twaba tuyisoreje hano, hagize ufite ikibazo yazacyandika muri comment twaba twamufasha nta kibazo. Ariko reka tube tureke hanga turebe formula ahubwo ikurikiyeho. Twise count. Count means the number of rows, so none is zero. The number of rows none empty. None empty. Nwango numubare wa rows yanditsemo ariko imibare yonyine. Imibare nivuga imibare wumvi yonyine. Ahantu hose hari ijambo ntabwo iraribara. Ariko bigatanuka n'icyo twita counta. Counta yo ibara ni jambo. Niba ahantu hari anditse ijambo iraribara. So nidukoresha count irabara ahanditse imibare honyine. Okay, reka tugendane turebe. Okay, dutangire turebe icyo twita count. Okay, count kadushyire hano count tujye kubara. That is number 4. Count. Turebe icyo baraduha. So ndashyiraho equal sign nandikeho count. So fungure bracket. Gufungura bracket nukanda it's a second function. Okay, tukita shift ukakanda bracket hanyuma noneho ugahita ureba icyo twita count ugaselectinga kuvaha. Reka duselectinga kuva hano kugera hano nidushaka tugeza turebe ngo ese amarowu yanditsemo imibare ni nangahe. Dufunge bracket yego ukande enter na amarowu 10. So hano hari amarowu 10 yanditsemo imibare turebe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Urabona ko hiri hano kugera aha aha nshi kugeza aha amarowu yanditsemo imibare na amarowu 10. Okay, tujye kureba none twita counta. Counta ivuga iki? Counta yo irabara ikabarana nahanditse amagambo iko counta fungure bracket hanyuma uselectinge kuva hano nubundi kugera yego. Uraselectinge kuva hano kugera anga wibaze ngo ese namarowu angahe noneho yanditsemo yaba yanditsemo imibare yaba yanditsemo amagambo nta kibazo ukande enter yahite kubwira ko amarowu 12 kuva hano kugera anga namarowu 12 yanditsemo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So aya ngaya ari mu busa ntabwo yabara nicyo twita rero counta. So ndakeka ari bisa nk'ibisobanutse hagize hari ufite ikibazo yakitwandikira tukamusubiza. So mwakoze cyane kwitabira ariko mujye muduha inyunganizi mutubwira amasomo tuzabateguriraho kugira ngo nyine dokumenti twiga Excel PowerPoint n'ibindi bitandukanye byo kuri mudasobwa ndahari kugira ngo mbafashe. So ciao ciao mwibuke kujya musangiza aya masomo agere ku bantu benshi twigire mudasobwa online cyangwa se kuri murandasi. Bye bye mukomeze kugira ibihe byiza.